ndabashuhuje bakunzi ba Kwizera Yesu TV. Nongeye gushima Imana uyu mwanya mwiza impaye umwanya wo gusangira namwe ijambo ry'Imana. Uyu aba ari umwanya mwiza, ni umwanya mwiza, ni umwanya tugomba gushimira Imana kubera ko n'ubuntu tuba tugiriwe, n'ubuntu tuba tugiriwe kuko si benshi bagira aya mahirwe, kuko ndabyita amahirwe kubera ko ijambo ry'Imana rituganisha mu mahirwe. Ubu rero iyo tubonye umwanya nk'uku wo kongera kurivugaho ijambo ry'Imana, ni iby'igiciro, ni ibyo kwishimira, ndabikunda, mba numva binejeje. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero, reka tubanze dusenga Imana. Mwami Imana yacu, turagushimye. Turagushimye cyane kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kuvuga ku ijambo ryawe. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya w'igiciro. Ijambo ryawe rirakomeye Imana, ijambo ryawe niko kuri, kandi birakwiye ko turimenya, birakwiye ko riba ryinshi muri twe, birakwiye ko ijambo ryawe turiho umwanya mu bugingo bwacu, birakwiye ko ijambo ryawe Mwami twemera rikatuyobora. Ubidushoboze, utwambike imbaraga mu gihe nk'iki cyo gukunda ijambo ryawe, utwambike imbaraga zo kurisobanukirwa, utwambike imbaraga zo kurikurikiza Mana, kuko kuryumva gusa ntidukurikize ibyaryo ntacyo byaba bimaze. Utwambike imbaraga rero zo kugendana n'ijambo ryawe, kuyoborwa naryo, tubwirizwe naryo. Mwami Yesu, ni ukuri ijambo ryawe ritubere itabaza, ijambo ryawe ritumurikire, ijambo ryawe Mwami ribe muri twe rigwiriye, ijambo ryawe turikunde, ijambo ryawe ni ibyo kurya, ijambo ryawe ni umutsima utanga imbaraga, ijambo ryawe Mana rirakomeye. Ndinginze rero ngo iryaka kanya rigire aho ridukura n'aho ridushyitsa, ijambo ryawe Mwami ridutere umwete, inzara n'inyota byo kugukunda kurushaho Mana, kubera ko turagukeneye. Mana, turi mu bihe tugukeneye ndetse kurusha ikindi gihe twagukeneye, turi mu bihe tugushaka Mana, kandi waravuze ngo abagushakana umwete tuzakubona. Mana, utwiyerekere mu bihe nk'ibi, ni ukuri utube hafi, udukomeze. Komeza abakozi bawe mu murimo wawe Mana, komeza bakumenye Mana, utabara atarakumenya nabo kugira ngo bakumenye, kugira ngo icyubahiro cyose kibe cyawe. Urakoze rero, ngwino ubane nanjye muri uyu mwanya, mvuge mvugishijwe nawe. Mana mutanga bugingo, icyubahiro cyose gihaye wowe, njyewe nce bugufi, ntaba ari njye Mwami, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze rero, nguhaye umwanya wa mbere, njyewe nkubere igikoresho, ibyo ushaka ko ubwoko bwawe bwumva ari byo bwumva byose mbisabye mu izina ryawe Yesu, amen. Bene Data, nk'uko nkunda kubivuga, ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo. Ijambo ry'Imana ni ryo ridutunga, ni nayo mpamvu tutajya turirambirwa. Ijambo ry'Imana ntabwo turirambirwa, kuko ntabwo warambirwa kurya ngo ubeho. N'ijambo ry'Imana rero ntabwo twarirambirwa, kuko turirambiwe ntabwo twaba turiho. Ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka ntabwo twaba turiho. Niyo mpamvu rero tuzajya turivuga kenshi, kubera ko ni ngombwa. Bamaze guhishurirwa iryo banga ko ijambo ry'Imana rikenewe, abamaze guhishurirwa iryo banga ko ijambo ry'Imana ari ngombwa, abo barahirwa. Barahirwa kuko ijambo ry'Imana niko kuri, kandi ukuri kuratuyobora, ukuri kuratubatura. Ijambo ry'uyu munsi rero tugiye kuganiraho mu by'ukuri ntabwo ari rishya hari mu matwi ya benshi, ariko nk'uko nkunda kubivuga, ijambo ry'Imana rigarutse, riba rigarukanye izindi mbaraga, riba rigarukanye ubundi buzima, riba rigarukanye izindi ntungamubiri. Ntabwo ijambo ry'Imana rero rizira ubusa, ijambo ry'Imana burya haba hari impamvu. Uyu munsi turaganira ku ijambo ry'Imana dusoma muri Yesaya igice cya 55, umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 11. Ni ahantu dusanzwe tuzi, ariko reka twumve icyo Imana yaduteguriye uyu munsi. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo, nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukire Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Erega ibyo nibwira si byo mwibwira,
kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, n'ibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Nk'uko imvura na shegi bimanuka bivuye mu ijuru ntibisubireyo, ahubwo bigatosa ubutaka bukamera imbuto, bugatosha n'ingundu, bugaha umubibyi imbuto n'ushaka kurya bukamuha umutsima. Niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rimera, ntirizagaruka ubusa, ahubwo rizasohoza ibyo nshaka, nzashobora gukora icyo naritumye. Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'Imana nk'uko nababwiraga, dusanzwe turizi. Benshi dusanzwe turizi, abakunda ijambo ry'Imana dusanzwe turizi, ni ijambo rifite imbaraga, ni ijambo rikomeye. Kandi ijambo ry'Imana ngo iyo rimanutse haba hari impamvu. Ni ukuvuga ngo Imana hari icyo ibivuganye natwe, Imana hari icyo ibishaka ko twumva, Imana hari icyo ibishaka ko dukuramo, Imana ibishaka ko ijambo turyumva hanyuma tukaritekerezaho, hanyuma tukanibaza ngo ese kuki iri jambo rije, ese Imana irashaka kutubwira iki, ese Imana irashaka ko dukora iki. Reka mbabwire bene data, dukeneye Imana, dukeneye Imana mu gihe cya none, kandi tuyikeneye cyane, navuga ngo kuruta uko idukeneye. Nibyo Imana iradukeneye, Imana iradushaka, ariko bene data natwe turayishaka. Ibyinshi dukeneye Imana, dukeneye Imana, abasenga murabizi, ni kenshi dutakira Imana tugeze mu bibazo, ni kenshi tubwira Imana ibyacu, ni kenshi tuzamura amashimwe tubwira Imana tuyishimira ibyo yakoze. Imana dukunda kuvugana nayo mu isengesho. Ariko reka mbabwire bene data, Imana nayo ivugana natwe inyuze mu ijambo ryayo. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana iyo rije nk'uku, Imana hari icyo ibishaka kutubwira. Kandi njya nkunda kubwira abantu ngo ntitukikunde, ntitukikunde, kuko kenshi iyo dusaba Imana kandi koko, yewe uretse n'Imana, niyo usaba mugenzi wawe ikintu kimukeneyeho, mu by'ukuri uba wifuza ko yakiguha, kandi koko iyo akiguhaye uranezerwa, urishima kubera ko abashubije icyifuzo cyawe, kandi koko uba ugikeneye icyo umusabye, kandi koko kikakugirira n'umumaro. Ariko reka mbabwire, njya mvuga ngo ntitukikunde cyane ngo dukabye, kuko kenshi hari ibyo tuba dushaka ko Imana idukorera, hari ibyo tuba dushaka ko Imana idusubiza, hari ibyifuzo byinshi tuba dufite kandi tugatakira Imana, yewe bikanasubizwa ibyinshi. Ariko iyo ntekereje njya nsanga ibyo Imana idusaba akenshi twebwe tutumva. Aho hantu watekerezeho, hari ibyo Imana idusaba ikoresheje ijambo ryayo, hakaba natwe ibyo tuyisaba dukoresheje akanwa kacu, tukayibwira ibiri mu mitima yacu. Mana dutabare, Mana kuraho icyorezo, Mana hagarika korona, Mana fungura insengero, Mana turashaka kongera gukora umurimo wawe dutekanye, Mana tabara, tukavuga kandi pe. Kandi koko ni byiza kubisaba, ni byiza, nta n'icyo bitwaye. Imana ikatwumva, kandi Imana irareba, Imana igasubiza. Kandi nawe nutekereza usanga hari ibyo wayisabye ikabiguha. Urasanga mu nzira zose waciyemo, mu mpinduka z'ubuzima bwawe wagiye unyuramo, hari byinshi Imana yagiye kwiyerekamo. Ariko nkibaza nti se kubera iki kenshi duha ariko twe ntidukore ibyo dusaba? Ijambo ry'Imana iyo rimanutse hari icyo Imana ibidusabye. Ari nayo mpamvu mbwira abantu ngo tujye dutekereza bene data, tugeze mu gihe gisaba no gutekereza. Kuko kenshi usanga abantu tuvuga, turasenga, dukora umurimo w'Imana, tugabura iby'Imana, twabigize akamenyero, niko navuga, igihe cyo gusenga, igihe cyo kubwiriza, ariko igihe cyo gutekereza ntabwo abantu bagifata uwo mwanya ngo batekereze, bibaze, banisubize, bavuge bati ibintu bimeze gutya, ibihe bimeze gutya, hari icyo twakora, hari ibyo twahindura, hari ibyo Imana ishaka ko dukora, hari ikintu Imana idushakaho, noneho abantu tugafata ingamba,
ukuduvuga ngo Imana tuyisabye ikintu kandi irakiduhaye. Natwe tuvuga ngo hari ikintu Imana idusabye kandi reka tugikore, Imana idufashe. Aha ngaha ijambo ry'Imana riravuze ngo mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi, Imana idufashe. Dushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, bisobanura ngo hari igihe kizagera gushaka Uwiteka ntibibe bigishoboka. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Umunyabyaha nareke ingeso ze, nukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukire Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Hari iki Imana idusabye? Umunyabyaha nareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyaha bye, Imana itugirire neza hano tumwumve. Noneho impamvu njya nkunda kubwira abantu ngo bajye bicara banatekereze, nk'aha ngaha umuntu ashobora gutekereza akavuga ati se ni iki Imana idusaba, ese ibyaha ni ibihe, ingeso mbi ni izihe, ingeso mbi abantu bakora ni izihe, ibyaha abantu barimo muri iki gihe ni ibihe, ni hehe abantu bashayishirije, ni hehe abantu babasa nk'aho bayobeye ukuntu Imana ishaka ko bagaruka. Kubera ko ibyo ngibyo ntabwo abantu babiha agaciro, kuko niba ijambo ry'Imana riva ngo urukundo rwa benshi rwarakonje, aho ntabwo abantu bashaka kubumva rwose pe. Icyo ntabwo abantu bashaka kubyumva, kumva ko abantu batagikundana, kumva ko abantu bagombye gukundana, ntabwo abantu bashaka kumva. Nyamara Imana irabidusaba. Aha rero niho navuze ngo tujye dutekereza, turashaka ko Imana iduha ibyo turi, ibyo Imana idusaba ntidushake kubitanga. Imana itugirire neza. Niba Imana ishaka ko dukundana, Imana igashaka ko inzangano ziri mu mitima y'abantu zivamo, Imana igashaka ko abantu bagarukira Imana bakava mu businzi, bakava mu busambanyi, bakareka ibyaha, bakareka ubujura, bakareka ubugome, bakareka gutukana, bakareka kugambirira nabi, bakareka kugambana, bakareka kwicana, bakareka amafuti yose. Ibyo ngibyo ni byo Imana idusaba. Ariko ugasanga abantu barabica ku ruhande, ahubwo ikigamijwe barashaka gukorera Imana. Bafite ishyaka we, bafite ishyaka ryo kuvuga, bafite ishyaka ryo kuvugira Imana, ariko bakirengagiza ikindi Imana iri kubasaba. Ikintu cyitwa urukundo ni ikintu gikomeye, ariko Imana irakidusaba. Ese mwene data, twe tujya dusaba Imana ibikomeye? Ibyo koko irabishoboye. Ni Imana ishobora byose, ni Imana ikora ibikomeye, ni Imana dutakirika twumva, ni Imana idutabara uko bukeye uko bwije. Ariko si ibyo dusaba, tuyihagararamo gute? Umunyabyaha nareke ibyaha bye, ukiranirwa nabireke, tugarukire Imana, dushake mu maso h'Imana, dukiranuka, twihana, dusaba Imana imbabazi, dusabana imbabazi na bagenzi bacu, tugira urukundo kugira ngo duhagare mu mwanya Imana dushakamo. Ariko hari bimwe twirengagiza tukabikoreraho umurimo w'Imana, ntabwo Imana ibikunda. Kubera ko abantu ibyaha babifashe nk'imikino, wa mugani umuntu arakorera Imana ari umusinzi, umuntu arakorera Imana ari umusambanyi, umuntu arakorera Imana ari umugome, ari umurwanyi, yangana umuntu akava mu rugo akubise umugore amutesheje umutwe kandi akajya mu nzu y'Imana akavuga ubutumwa, umuntu agahemuka kandi akajya gukora umurimo w'Imana yumva bihagazemo neza, yumva akomeye. Hari aho natwe dukabya, twisuzume, hari aho dukabya. Hari ibintu byinshi dutwikira tukarenzaho kandi tukagaragara nk'abakozi, tukagaragara nk'abantu bose bari mu muhamagaro kandi atari byo. Hari ibyo Imana ishaka kutureka. Ntabwo ngo dukeneye Imana, ntabwo ngo dukeneye Imana, kandi aha nayo irabitubwiye. Mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Ariko se turamushaka gute? Ijambo ry'Imana hariho rimbwira ngo murasaba ntimuhabwe kubera ko musaba nabi.
hamwe ijambo ry'Imana yavuga ngo musabe icyo mushaka cyose nzakibaha, musabe icyo mushaka cyose nzakibaha mu izina rya Yesu. Nane kwazi ko ibyo nsaba byose akenshi ntabibona, hari ikindi gisubizo. Ijambo ry'Imana byose rirabivuga, murasaba ntimuhabwe kubera ko musaba nabi, musabira hejuru y'ibyaha, musaba mudakiranuka, musaba mudakora ubushake bw'Imana, musaba mwirengagije iby'Imana iri kubasaba namwe. Murashaka ko Imana ibaha ariko mwe muri kuyima. Si ikibazo, nyamara ni ikibazo. Reka nkubwire, ushobora gusaba umuntu ikintu akakiguha, nta muntu ugira byose, noneho bwacyo nawe akagira icyo gusa agusaba, tujye muri rujiki isanzwe ukakimwima kandi abona ko ugifite. None se nusubira kumusaba kandi waramwimye, kandi ukamwima ibyo areba, kandi ukamwima ibyo abona ko mu by'ukuri wari no kubimuha nta n'icyo bitwaye, noneho nawe ugasubira ukajya kumusaba, none se wazaguha mu buryo busanzwe? Wese azaguha kandi nawe waramwimye. Imana itugire neza. Turasaba ntiduhabwe kubera ko dusaba nabi. Ni ukuvuga ngo dusabira hejuru y'ibyo Imana idashaka. Nkasabira hejuru y'inzangano nanga abantu. Yewe, hari n'abasiga uburozi mu nzu bakajya gusenga, bakajya gusaba. Azi ko yagusize kandi azi ko azica abantu. Nta nubwo azica umwe, azica benshi, ariko akajya gusenga no ku. Ese koko ayo masengesho bene data, ni ukuri dushyire mu gaciro ayo masengesho, uko gukorera Imana si ukugerageza Imana. Hari ibyo Imana idusaba ntabwo bikomeye, ntabwo Imana yagusaba icyo udafite, ntabwo bishoboka. Ni Imana iguvuze ngo fata umwanzuro ureke ubusambanyi buba muri wowe, sibyo kirakomeye? Hari nawe ufite ibyo ushaka ku Mana, bwa busambanyi ntuburetse, ahubwo urakomeje wowe usabye Imana urayititirije. None se wowe ko wayimye icyo yagusabye? Imana idusobanurire. Nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, ariko muramushaka gute? Imana itugirire neza. Ijambo ry'uyu munsi riradusaba kuva mu byaha. Igihe kirageze ngo tubwize abantu ukuri. Ijambo ry'uyu munsi riradusaba kuva mu byaha, kubera ko dukeneye Imana. Dukeneye ko Imana itugirira neza, dukeneye ko Imana idutabara, dukeneye ko Imana iturinda, dukeneye ko Imana iba mu ruhande rwacu, dukeneye ko Imana iturwanirira. Ariko nayo hari ibyo irimo kudusaba: tuve mu byaha, tuve mu bugome, tuve mu nzangano, tuve mu matiku, tuve mu businzi, tuve mu bujura, ibintu kukubesha, ibintu byo kwinyegeza gutya, guca hirya no hino, byo kwiyoberanya, kugira indimi nyinshi, kagaragara nk'umwere uri mu rusengero imbere y'abantu, ariko wagera imuhira ukabagica, wagera mu baturanyi reka da, ntihabe hari uwagusaba amazi yo kunywa ngo uyamuhe kandi uyafite, ufite za robine mu rugo ariko ukaba utaha umugenzi amazi yo kunywa. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Imana irashaka ko tugira ibyo tureka tukayigarukira, nayo ngo izatugirira ibambi. Nakubwiye ngo iyo ijambo ry'Imana rimanutse haba hari impamvu. Hari ibyo Imana ishaka ko tureka, kandi nayo hari ibyo yiteguye kudukorera. Hari ibyo Imana yiteguye kudukorera, ariko nayo hari ikidushakaho. Imana itugirire neza. Arega Imana, ijambo ry'Imana hano riratubwiye ngo ibyo yibwira bitandukanye n'ibyo twibwira. Bene data, inzira zacu zitandukanye n'inzira z'Imana. Abantu baribeshya, abantu barishuka, abantu ibyo bibwira, abantu ibyo bagambirira, abantu ibyo bakora bitandukanye cyane n'ubushake bw'Imana. Imana nta kitatubwiye. Ijambo ry'Imana riratubwira, abakozi b'Imana baratubwira
Bibiliya turazitunze, iri ni ijambo ry'Imana, ni ubuzima, ibi bigomba kutubeshaho mu mibereho yacu, harimo uburinzi buturuka ku Uwiteka, nuko ngo nta kimana itatubwiye. Aka kanya rero Imana itubwiye ko ibyo yibwira bitandukanye cyane n'ibyo abantu bibwira, ariko ababwira abantu bibwira ibintu byinshi cyane. Hari abantu bibwira ibintu byinshi cyane bakabivuga, hari abandi babitse mu mitima yabo, hari abandi babijyana mu buryo bw'ubuhanuzi bakavuga ngo yavuze itavuze. Bene data, ntabwo Imana ipfa kuvuga cyane ibona hari ibitagenda, cyane ibona muri njye harimo, reka nitangire urugero, muri njye harimo ibintu bitagenda, hari ibyo nsaba gukora simbikore, hari ibyo mbwira kwihana sinihane, narangiza nkahora nihandagaza ngo Imana yavuze, Imana yavuze. Oya, ntabwo Imana ipfa kuvuga, ntabwo Imana ipfa kuvuga. Hari n'igihe Imana yacecetse imyaka 400 iraceceka, iraceceka ubwoko bwayo burayibura. Abayisiraheli yarabayoboraga ku manywa na nijoro, ibatumaho abahanuzi ho ribayobora, ibayobora bageze aho barayinanira, iraceceka. Imaze guceceka bakajya bavuga ibyo bishakiye, bakajya bayivugira itavuze. Umuhanuzi yarasanzwe avuga, yarasanzwe ahanura, ariko Imana yaracecetse. Ariko noneho kugira ngo abantu bakomeze bamwemere cyangwa se yerekane ko akorana nayo cyane, ati Imana yavuze, ikizakwereka ko abantu bari kubeshya ngo Imana yavuze ni uko bazavuga ibintu bitandukanye. Imana yacu sigira ngo igira indimi nyinshi. Oya, ngo mu gitondo yavuze gutya, nimugoroba yavuze gutya, ejo yavuze gutya, ejo bundi yavuze gutya. Ntabwo Imana ivuga guzwa, iri ni ijambo ryayo irivugiramo, ijambo ry'Imana irivugiramo. Ariko umuntu wese nahaguruka akavuga ngo Imana yambwiye, reka mbabwire bene data, ntabwo Imana igira indimi igihumbi. Kuko nusanga abavuga ngo Imana yambwiye usanga barenga n'igihumbi ku isi hose. Imana yambwiye gutya, Imana yambwiye gutya, aho naho twitonde. Nabyo bishobora kurakaza Imana, kuvuga ngo yavuze itavuze, kuvuga ngo Imana yambwiye itambwiye. Ibyo nabyo biri mu biyirakaza. Bene data, gukorera Imana ni byiza, kuvugira Imana ni byiza, ariko kuvuga ngo yavuze itavuze ntabwo ni urundi rubanza ifitanye n'ubwoko bwayo. Ni urundi rubanza ifitanye n'ubwoko bwayo. Abantu bavanga Imana yavuze itavuze, jya mu ijambo ry'Imana usobanure, usenge Imana, usengere ubwoko bw'Imana, usengere abantu, usengere isi. Ariko bene data, abantu benshi bari kuvuga ngo Imana yavuze itavuze, Imana biri kuyibabaza kuvuga ngo Imana yavuze itavuze. None se wowe iyo urebye ibyo abantu bavuga, ukareba ibyo abahanuzi bavuga, nawe ushyiremo n'ubwenge unashishoze, umwe avuze iki, undi avuze iki, undi avuze iki, undavuze iki, byose ntibihuye. Ubundi yajyaga ituma umuhanuzi, nk'uko tubisoma muri Bibiliya mu gihe cya kera, abahanuzi bari batandukanye, hari abo Imana yatumaga guhanura iby'amahoro, akaba ari muri icyo cyiciro, inkuru z'amahoro zihumuriza. Hakaba n'undi yatumaga ikamuhagurutsa akajya guhanura ibintu bishaririye, umujinya w'Imana ugiye gusukwa ku bantu. Hakaba n'undi hagurutse akajyana ubutumwa bwiza Imana imutumye, ibyo Imana igiye gukorera ubwoko bwayo cyangwa se ingamba bagomba gufata, abituma gutabara, ukagenda kurwanirira ubwoko bw'Imana. Ibyo tubisoma hano muri Bibiliya. Ariko bene data, tube maso, kubera ko ibintu muri iyi minsi biri kugenda bihindura isura, biri kugenda bihindura isura. Niyo mpamvu kenshi nkunda kuvuga ngo n'ubwenge bugomba gukora, n'ubwenge bugomba gukora, abantu bagatekereza. Ikintu cyose kikujemo si ngombwa guhita ukivuga, ujye ubanza usenge, ubifatire igihe, ubaze Imana, wongere uyibaze ese koko Mana ibi bintu bashaka ko mbivuga. Kuko hari abajya bavuga ati
ibintu mimaranye igihe narabyihereranye Imana intumaho nanjye mbwira ko nzabonaga ukabona mu by'ukuri abivuze ku munota wa nyuma cyangwa se akavuga yatangiye no guhura n'ibihano ariko yaritonze yaririnze guhubuka bantu nk'abo babaho umuntu agahabwa ubuhanuzi ariko akabanza akitonda akabusengera akabaza imana ese mana ibi bintu ngiye ese nzabivuga gute nzaca mu zihe nzira nzabivugira hehe nuko agashishoza akabanza agatekereza akaganira n'imana ariko umuntu buri kanya imana iravuze ngo noneho haje ibindi bikomeye imana yongeye kuvuga ibindi bikomeye imana irongeye ivuze ibikomeye imana irongeye ituzaniye ibintu bikomeye undi nanone azanye ikindi imana ntabwo imana ivuga buri kanya buri segonda buri munota buri kanya buri segonda buri munota tube maso kuko imana iriho imana irakomeye imana irareba imana irashoboye imana iravuga nibyo ntabwo mpakana ntabwo mbihakana ni ukuri imana iravuga ariko uburyo imana ivugamo twitonde imana ntabwo ari umuntu ijambo ryayo ariko ritubwiye ntabwo ibyo nibwira ari byo abantu bibwira reka mbabwire hari bamwe bari kuvuga ibyo bibwira mu mitima yabo umuntu akibwira ibintu akabitekerezaho cyane akabishushanya akabishyira mu bwenge bwe akaba ari byo mbese ahora atekereza yarangiza akavuga ngo imana iravuze kubera ko nibyo yibwira ariko imana ibyo yibwira bitandukanye n'ibyo abantu bibwira kenshi rero niyo mpamvu usanga abantu barura ibyo bibwira birashoboka ndababwira ngo ntabwo mpinga ubuhanuzi nta nubwo mburwanya ariko iby'imana yibwira bitandukanye n'iby'abantu bibwira umuntu ni umuntu imana ni imana imana irakomeye bene data imana irakomeye iyi mana irakomeye uko muri kuyifata nuko muri kuvuga ngo yavuze mwitonde imana irakomeye iyi mana iteye ubwoba ibyo yibwira bitandukanye n'ibyo twibwira ibyo igambirira kutugirira bitandukanye n'ibyo abantu bibwira kuba batugirira imana idufashe kandi imana idusobanurire imana ivugira mu ijambo ryayo imana ivugira mu ijambo ryayo nubwo dukunda abahanuzi ntabwo ari babi n'abana beza ariko ibyo imana yibwira bitandukanye cyane n'ibyo abantu bibwira imana itugire neza iri ni ijambo ry'imana kandi ni ijambo nkunda kuko ijambo ry'imana rirakomeye kandi imana ibiri inyuma yaryo ngo irikomeze risohoze n'icyo yaritumye ahangaha niko ijambo ry'imana ryatubwiye nk'uko imvura na shelegi bimanuka biva hejuru bikagwa hasi shelegi ni neje sinowe ukuzigwa no muri igihe turi kugwa zimeze nabi uko ngo zigwa nuko imvura igwa ngo ntibisubire hejuru niko n'ijambo ry'imana rimeze naryo iyo rije haba hari impamvu ntabwo risubirayo ridakoze icyarizane bene data dushyire imbere cyane ijambo ry'imana kandi tuvuge ibyaryo n'ubuhanuzi ni bwiza yewe ni na ngombwa ariko iri jambo ry'imana rirakomeye kuko benshi uzasanga bashaka kuryirengagiza uzasanga badashaka no gukora ibyaryo ariko bihutire guhanura ugasanga umuntu mu by'ukuri ntakore ibyo ijambo ry'imana risaba arabizi n'umutima we nabundi umucamanza no gucamanza ntabwo tubyemerewe ariko umuntu ku giti cye ndi kuvugana n'umuntu ku giti cye arabizi neza ko adakora neza ibijyanye n'ijambo ry'imana ariko ubuhanuzi akabwihutira cyane tube maso
nkuko imvura igwa na snow zikagwa nesh zikagwa ntizisubire hejuru ahubwo bigatosa ubutaka ubutaka bukabona amazi amazi yo mu butaka niyo atuma imbuto zera abahinzi bakishima kera twe twajyaga tubona sinowe zabaye nkeya zitaraguye cyane tukishima tukishima ngo twagize ibihe byiza ngo ntabwo ngo neje zabaye nyinshi cyane ngo ntabwo zakabije tukumva mbese bibaye nk'ibitunejeje ariko nyuma baza kutubwira bati no buryo iyo zabaye nyinshi cyane nibyo byiza ati kubera ko iyo zaguye ari nyinshi neje zikagwa nk'uko zimeze zikagwa ari nyinshi abahinzi barishima kuko cya gihe cyo guhinga iyo kigeze ya mazi yabaye menshi mu butaka niyo atuma imyaka yera cyane twebwe rero kubera ko twumvaga tutabisobanukiwe ariko twaje gusobanukirwa ko iyo zabaye nyinshi cyane aribwo bubu bishima abahinzi cyane cyane ariko abahinzi twese turabakeneye hari umuntu se utarya iyo bahinze nyine bikaba byinshi nuko nyine abantu bararya bakagubwa neza uko rero ngo ijambo ry'imana naryo iyo ribaye ryinshi iyo rimanutse haba hari impamvu haba hari icyo rije gukora urumva ni imana yabivuze ibigereranya uko imvura igwa cyangwa uko snow izigwa ntizisubireyo ni nako ijambo ry'imana iyo rije ridasubira yo uko ntabwo risubirayo riba ryaje ryaziye abantu runaka ntumbaze ngo ni bande ariko byanze bikunze ijambo ry'imana haba hari uwo ryamanukiye ni nayo mpamvu abantu ivugabutumwa bazavuga ni nayo mpamvu tuzajya mu macace ni nayo mpamvu tuzajya mu biterane ijambo ry'imana rikavuga ukabona hari abafashe icyemezo barakijijwe abandi barabyigoreye nubwo abandi bakijijwe ryabaziye nyine na imana yari yababonye ko bazihana kandi bagakizwa niyo umunyabyaha umwe yakwihana mu ijuru impundu ziravuga ijambo ry'imana yo ntabwo rimanukira ubusa ni ukuvuga ngo ubutumwa turabuvuga bukagira abo bufasha bukagira rwose abo bukomeza hakabaho n'abandi bantu b'indeba nuko nyine bimeze no mu nsengero bamwe bazihana abandi babyihorere no mu biterane bamwe bazafashwa abandi be gufashwa no kuri social media kuri YouTube ku mashene bamwe bazafashwa abandi bajye mu bindi birebera ibindi ariko nta kundi uko niko byane no ku bwa Yesu nawe yarabwirizaga bamwe bagafashwa rwose bakamukurikira abandi batireka da muri yarabeshya Imana idufashe kandi Imana itugirire neza ijambo ry'Imana ni ukuri ijambo ry'Imana ndarikunda ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye ijambo ry'Imana ni inkota ya mujya abiri riravaga kandi rikomora ijambo ry'Imana riraza rigasenya rikerekana ibitagenda ryarangiza rigatanga n'umuti ahari byose reka mbabwire muri bibiliya harimo byose ijambo ry'Imana riratwubakira ritwubakira ingo zigakomera ijambo ry'Imana riturerera abana bagakura ijambo ry'Imana riduha imibereho tukabaho neza ijambo ry'Imana riduha utuzi tugakora ijambo ry'Imana riduha inshuti tukabana neza n'abandi ijambo ry'Imana riduha ibyo kurya ijambo ry'Imana riratwambika ijambo ry'Imana aririmo byose ngo ntabwo umuntu azatungwa n'umutsima gusa ahubwo umuntu atungwa n'amagambo yose y'Imana ijambo ry'Imana riradutunga ijambo ry'Imana ritubeshejeho neza ijambo ry'Imana riduhaye amahoro ijambo ry'Imana riduhaye umutekano ijambo ry'Imana rirakomeye harimo uburinzi bukomeye cyane bene data harimo imbaraga
zikomeye. Aha hari mu izina rya Yesu twahawe. Yesu arakomeye. Yesu arakomeye, Yesu afite ubutware. Yesu aradukunda. Iri ni ijambo ry'Imana rero duhawe kandi ni ijambo ryiza ririmo ubutunzi. Ridukanguriye gushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Ijambo ry'Imana ritubwiye kuva mu byaha. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko ibyo twibwira bitandukanye cyane n'iby'Imana yibwira. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko ritajya rimanukira ubusa. Izi zose ni inyigisho bene Data tugukuye muri iri jambo, kandi ndumva rimfashije. Nanjye riramfashije, riranyubatse, kubera ko ijambo ry'Imana rirakomeye. Ndashoje bene Data. Kandi nshoje mbasabira umugisha. Nshoje ijambo ry'Imana. Mbasabira kurikunda. Ndashoje nsabira mwese mukunda ijambo ry'Imana kubikomeza. Nsabira abakozi b'Imana bayigabura kudacika intege. Bene Data, nizitagwa isayizo zasarura. Uyu murimo ni umurimo mwiza, kandi ni umurimo tuzahemberwa, ni umurimo tuzambirwa amakamba, ni umurimo duherwamo umugisha. Bene Data, Imana ibaha umugisha kubwo gukunda ijambo ry'Imana no kuriha agaciro no gukunda abarigabura. Imana ibaha umugisha. Reka dusenge. Imana Mwami Imana, ndagushimye cyane, ndagushimira ijambo ryiza utugejejeho. Iri ni ijambo rikomeye, ni ijambo rihembuye imitima yacu Mana. Ijambo ritweretse ko tugomba kugushaka kuko uraboneka. Ijambo Mwami tubwiye kukwiyambaza kuko uri bugufi Mana, icyubahiro ni icyawe. Ijambo ryawe riratubwiye ngo tuve mu byaha tureke ingeso mbi Mana, kandi ibyo wibwira kutugirira ni ibyiza ntabwo ari ibibi. Mana ushimwe, shimwa ko duhumurije, shimwa ko ukitwitayeho, kandi ko imigambi yawe ari myiza kuri twe. Ijambo ryawe ntabwo rijya rimanukira ubusa Mana, ndigize ngo iringiri rishore imizi mu mitima ya benshi. Abantu baryakire kandi barikunde, bagire ibyo bahindura, bagire ibyo bakosora Mana. Nuko abantu bagushake, abantu bareke ibibi, abantu bareke imigambi, abantu bareke ingeso mbi, bakugarukire Mana, kubera ko witeguye kutugirira neza. Urakoze gitare kisungwa n'amahanga, urakoze uwera wa Isiraheli. Reka izina ryawe rikomeze kwamamara, amahanga yose amenye gukomeye, amenye kuriho kandi kuzahoraho, kandi icyubahiro ko ari icyawe ntawe muzagisangira. Urakoze mutanga bugingo. Ngaho duciye bugufi rero, wowe ukore kuri Imana. Byose tubisabye mu izina rya Yesu, amen.